Sawa mutangazaji tugwayikaze kuri je sport umukino wa Yanga n'Erimereke urarangiye Yanga sinzi ibitego bibiri ku busa mbere na mbere n'umukino wabonye gutenda duherewe ubijyanye n'umukino n'umukino wari mwiza n'umukino rufite karite koko ubona y'amakipe afite karite nziza amakipe amahanga umukino ubuntu udatakaza iminota ya indi yacu tugasanga tubona hano mu Rwanda sanga umupira uri hanze bakibarigagaza umusifuri yari mwiza n'umukino ufite karite z'umukino koko ubona wa Champions League nyafu Champions League tubyaguye ni biki ni nka yahe masomo cyangwa se wowe nihe shusho Mira biragaragara amakipe akina Champions League nago wajya muri Champions League kubatirisha nago amakipe yacu ari kuri karite y'amagi y'umukino tuba tubonye nkanga urabona nka Yanga ifite individu z'abakinnyi n'abakinnyi b'individu bazi umupira pe ntago bagurwa nk'abakinnyi b'abanyamahanga dufite hano mu Champions League Rwanda urabona ko n'abakinnyi bazi umupira bihutisha umupira bazi icyo bashaka travaye kumenya gushimisha abafana kumenya kuba kwimbera kuba publique yaje kubareba no kuba ibyo igomba kubona byose Yanga yabitanze ari ikipe yaremereke tweretse defense yagaze neza ubugarizi gukina umupira abanana gutita ngo bari kuri publique nk'iyi ya Yanga ngibatesha umutwe ukabona baratuje bari mu mupira barimo barakina ibintu bigaragara ibyo bigatuma rero umukino wabonye rwose wari muri karite y'umupira wa Champions League uburyo niba abantu bacu niba bari mu mupira abatoza bacu niba bari mu mupira barebe karite y'umukino usize iki utweretse iki utweretse ko hari byo tubura wenda ku Rwanda rw'imifanire abafana b'u Rwanda nabo baragerageza ariko ku mukino wa karite y'umukino mu kibuga abatoza abakinnyi bo batanga uburyo byo wahagafana biragaragara ko abakinnyi ba Yanga n'aba Erimereke utweretse umukino mwiza cyane ni umukino warebwe n'abayobozi b'amakipe atandukanye ubwo ndavuga afande Richard wa Perry Kelsey n'abandi bagiye batandukanye wende umuntu abatabashe kugenda abona ariko bari bahari umuntu yavuga ko umukino nk'uyu nguyu ni nk'iki kibagakwiye kuba barebye bakaromarika bashyira amakipe yabo mu rwego rwo kuza kwa football koromarika mbere na mbere ni abakinnyi ubwabo abakinnyi bagombe bamenye publique babakinira urumva bamenye ikipe bashoramo ariko se wihiki sibyo iyo uje kwirwa wiryamisha no mu kibuga watanze iki sibyo arbitrage yacu nayo niye ikore pe foro gutya nabye muri ka contact usifura abakinnyi bari gagaza kugeza ubona umusifuzi ajya guhagurutsa umukinnyi wa Yanga yari yamaga akigendera narebe publique ngo iramusakuriza kugeza ubona publique iramanda natwe tubimenye sibyo tumenye n'ibyo ngiye tumenye n'umupira sibyo ikindi cya kabi ikigaragara mu kibuga hari amasomo ubona ikipe yabaye kabaye ekipe gute urumva ekipe uyitegura ute uyigurira abakinnyi meze gute none uganira n'abakinnyi bawe ubereke buri munsi niba uri umutoza ubigisha wabwira ati mwatakaje niba muri shampiyona y'u Rwanda ushobora kuba tubona iminota 60 kandi twakabaye tubona iminota 90 wese umupira urimo hanze abantu bararengura umupira uri hanze urumva umupira uri mu kibuga abantu bararyamye sibyo none no kuguhana ahantu umupira ukabona nabeze nk'aho tutaziranye biriya ni ukuransa gusa urumva turatsinda igitego tukaryama Yanga yatsinze igitego kugeza ubona iryama ahubwo igihe yakomeje ishobora kurashaka igitego cya kabiri ibi rero bitwereke n'abakinnyi bacu bige n'abayobozi babo bajya kubaganiriza mbwira ati reka kwiryamisha njye nkeneye karite kuko umufana azaza kubera karite y'umupira nta n'ubwo nawe uzajya gukina hanze muri ibi bihugu udakina karite y'umupira